Andi ni mu karere ka Nyarugenge akaba ari mu mujyi wa Kigali hano hakorerwa ubucuruzi bw'ibijyanye n'ibicuruzwa bya nakwita ko byakoreshejwe nk'inzugi amadirishya intebe ibitanda amamatera n'ibindi ariko imvura yarayiguye kuva ku isaha yine bigeze mu gitondo kigwa yabateje igihombo gikomeye cyane nkuko mubibona ibintu byagiye umuhanda wafunze abajandura bamwe baravuga ko bakoreraga bamwe baravuga ko bahuye n'igihombo gikomeye cyane bagasaba ko hari icyo leta yakabaye ibafasha kugeza na n'isaha abaturage baracyari mu bikorwa byo gutaburura ibyangiritse so ku buryo burambuye turacyarimo kubakusanyiriza iby'iyi nkuru ndi Ndahiro Valence papi nkoze gucika.